tuza ubwo uyu nguye umukwiye muri make make skem tena yabyorohereje isigaye kanga n'ubugore n'umugore wanjye ngo mukura ngo muri make make ikizungerezo wakibona usukurika kugize ukuri nde hari anaciye mu muhanda shiri bamvugaga Ufite umujinya nk'uw'abagore uratwite se man njye kugushakira agakoma se utsemo
nyina nkubwira akagasa amurere wanishe amayenite nyina nkipowera nyina nkubwira nimba ari nanda ryundi ngoba kwitana njye amayenite njye ubonye njye ndu mu agent amayenite yanjye mayitangira vuna njye uninde wakubwenge yuko njye njye apfa gutiza abantu bose mbonye za kamanaye nkamwe ngo ngiye kugutiza amayenite yawe ngo nago njye atiza kamanaye shaya gumanisha nabibi Naya kumana sasa yanje na yanje Ese bundi umuho kuba wigize umuntu urenze ubibihumbi bitanu kudu nenge kugwa kutuyinite twishana ni makenya umva se umva ngire umva ngire buryo tubigenza none ibihumbi bitanu byose kumentation cha ndaya guha n'ukuri pe ariko ukoresha iminota ine onye ino nategeka sema minji ijwi se Neba injury. Come here, come here. Come here, come here. Come here, come here. Come here, come here. Come Murabona na leo kuri hindutse none guhamagara Halo Kona sushari umeze bitye Nani hakanye Kwini nago muzi cyaje umukino ngo banumva ngo mu America ngo uje kigare uzata wiruka nakagore kawe ubundi tubane bakakore kawe ngo ni kabi ngo ni mubi ngo ni inzobe ariko inzobe yacuye ko kumana nawe sheri nagubyibuka kwini nago umwibuka kwa damuseni uruvukana na samu shebeze ngo sese wibashe nimero ba nago ari njye rwose iyi nimero ye papa bwenge niwe ariko nyine Nsokana muri igikondoroji ukangura amafi n'amafriti wibashyizeho mayonnaise ukambwira nti ngo marigarita umugore bazi ko wamwita ngo yambara sujipe ngo y'imikara kandi ngo ntabwo umushaka ukangiyewe nyine ngo agira n'iminwa mibi agira utugambo niwe rero nyine uraza kumvugisha numara kumukuramo uwo mugore nabonye nazi fata telefone yawe hanyuma se ibihumbi bitanu byanjye biri umwana ubwara gutyira uko mva yagira ibihumbi bitanu vuze induru kubera ugingo agenda ngo nibe ngo papa ibihumbi bitanu bivuze reka ibyo ntabwo nabivuze urakoze wowe imana ngo uhe umugisha nawe ugusabiye ariko ibyo bitanu ntuzabigire si untwara ibihumbi bitanu byanjye bitware ubu aribeshye nyine na gahunda yo kunyirukana n'ibyo yibeshye ego nabyiyumviye si ubwa ko yibeshye nimero Marigarita ndaje nkari gukora none nange ne. Ko yibeshye ni merse byo.
Jack, we shall jingle. So, that way, I shall be. No,